Nzoga, umpora iki? Nzoga, ndagukigakiga nkagukuyakuya, none uranze unkuye mu bagabo. Nzoga, umpora iki? Nibyo koko ugira icyanga uwakunyoye yashira icyaka, ibyo akabigendera bigatinda, akagira impumuro y'aba papa, akagira intego yo kugira ideni muri buri kabari. Nzoga, umpora iki? Dore wangize kanyamadeni, none inshuti zanjye zose ndazihiteye ngo nkunde nkugireho ijambo. Twateramana natawukandaza ukubiri n'umugore, nkararwa ntambika n'ifite igikingi. Nzoga, impora. Mana, Mana y'u Rwanda, nyir'ibiheko, higiwe mu gacyamo hari umwenzi w'amagwa akamenya kugira amagwa. Nkweretse abo bavumbyi ngabira imyanya ya bane muri batanu, nkomeze nkomere iyo ntango nimucyura buhora izuru wasomanye umwaka. Burya inzoga yizihirwa ibona abagabo ngana umunani bayishagara bayishengera, umaze kuyisoma agataro kakirahira ati: "Mana y'u Rwanda nyir'ibiheko, burya imbuto iruta izindi ni amasaka n'ibyanga uzatere kamara amasenge bitise gisubi, burya abona nayigira indakamirwa." Aha data, ari kubona. Inzoga, umpora iki? Nzoga, umpora iki? Dore baravuga izo mituweli ntingeyo nayavunjemo byeri nkayisoma ngashira icyaka, nataho umugore yazana byinshi nkazamura ikofi mu majigo, ntibagiwe n'umugire mu rubavu. Ariko ubundi inzoga, umpora iki? Ariko ubundi inzoga, ko woshya, ubwo nakora ibyo ko nataha mu nkuta nyibwo naba nkikunyweye, nawe wabeshya. Ngo impyisi zarahuye zirahiga zirahigura, imwe ati: "Ndirya ihengeke ijya guhuma," indi ati: "Ndirya umukakari imiri mu kanwa," indi ati: "Ndirya impindura imiri impindura," indi ati: "Nitwa Nyirakanyana nituriye ku Kanyaru." Ngo ndurwarwa ndurwa bitoki ntuye u Rwanda, umuheto wanjye uzira kuvusha, uwo nasagutse aravugishwa mu gusakuza akarusha isando, umugore agateka umusenyi agira ngo ni umunyu, umugabo agakinguza ku mukingo agira ngo ni mu nzu. Ha, ariko nzoga, umpora iki? Nzoga, umpora iki? Nzoga, umbeshye kenshi, mbeshya ibyishimo nkisanga mu gahinda, ukambeshya umunezero nkisanga mu byago, ukambeshya umunyenga nkisanga mu nyenga. Nzoga, umpora iki? Dore undaza butunda nkarara rwa ntambuka, nsangiza inyanya n'inyoni kandi ntaye urugo. Nzoga, umpora iki? Gatanu ku kandi, inzoga nyayo izira umuvango, ntavuga ukagira ngo ndakwanga, ahubwo ndanena abagusomana umwaga. Inzoga nyayo izira umuvango, bakomere iyo ntango nimucyura buhoro, nanjye nkomeze nkomere nte n'icyumvirizo.